Je ne sais pas si tu es un homme. Allô? Qui? Uraho neza ma? Amakuru y'iminsi. Yo. Ubu se tese umutwa utewe n'iki? Mana we. Pore sana mami. Ubwo se so umunaniro wo kurimo gufasha papa wa biro bintu bijyanye no kwakira abashyitsi? Non, kuri pe birashoboka. Ubwo yemeze gutyo rero witoze kunywa amazi menshi. Menshi rwose, niba wanywaga litiro imwe cyangwa ebyiri wongereho zibe nk'eshatu. Amazi azagufasha burya amazi ni umuti. None niyo, reka mbaze ngo azikibazo kimwe. Ko wanga kubimbwira ukaba yagiye kubibwira umuntu wo mu gasozi. Uwo muntu wo mu gasozi ariko niwe wanyigishije gutereta. Uraje rero bizakuba urukundo rw'abantu babiri. Yo hagiye mu wa gatatu. Birapfa. None ubwo mpfuye cyangwa se agapfa naho ndi muntu wari uzi byacu. Cyangwa se wowe kubizi nago uri wa gatatu. Byose ndi umuntu wo hanze ko agende mama wawe. Ariko nawe uri umuntu uri gisimba. Uri gisimba. Aho rero uri kumuha urwaho. Uzasanga abonye urwego kuba yanabatera cyangwa abibwiye n'abandi bantu babateranye kandi nibwo uzaba barakurenga nago inshuti zo mwisu zizi. Uzi ibintu byambayeho ndi umukobwa. Kera nkiri mutoya nyine mu myaka nka 16 nakundanye nabaye inshuti n'umukobwa mugenzi wanjye. Tujya gusura umuhungu wari inshuti yanjye. Nyuma yaje kunca inyuma aragenda taje kurangira mutende baranibanira agiye nkura. Komeza ubimubwire babateranye uzasanga ukuyeho nawe. None iyo bataguca inyuma barambyaye. Hanyuma kandi inyuma y'ubunyene yo gufata irembo ibintu birangiye by'ibirori n'ibiki byose ugomba gufata igihe ukaruhuka. Ako disi nari ngukumbuye usiko nguhamagaye ngira ngo nkubwire ngo uzunsure basi unsuze no twakwicarana iminota 20 nari kwikumva nishimye pe. Ntubizi se? Tere gadisi yo turi kumwe mba numva afite akanyamuneza sinzi impamvu.
yego no kwiyitaho rero no kwiyitaho gihe cy'ubukwe cyo gusaba no gukwa na byandi byose ya misango y'ubukwe itazaba ufite uwo mutwe umeze gutyo Nanubwe na ngombwa kunywa ibinini cyane dore bakiri bato mwihata ibinini wakumva umutwe ukuriye gatoya ukabunyoye ibinini ntabwo ari byo ukore uwujye ukoresha amazi menshi Se wangishe n'umuntu yatazanye ngishe nyambo yari kunda Ikintu kigeye ko ibyo bintu byanjye birimo amanyanga kuki utinda kumuvuga Nuko ari ibanga kandi warambiye ngo ubwo nsaje kujya gira amabanga ubwo maze gukura Nakazi ka umunsi nyamba mwagiranye ikibazo Je na wundi mukobwa nchaka mukobwa ni nyambo bakubye kandi ngiye nchaka ngo mwarimo mwarimo se nibiki utangiye no kumva baze Ako wowe urubabara Naba barase yumva agenda umunyamabanga yawe kajya kuzana ibintu by'abarimo bavuga bitambabaza. Wanyigishije iki mama? Sinakwishije gutereta nyambo. Yego koko mana. Yesu Kristo kwigara. Eh buretse. Ntacyo nakwigishije. Je wanyigishije gutereta nyambo. Okerimba nanyigishije amasomo yawe ngo nago urumwarimo mwiza amasomo yawe nago yafashe. Byaranze. Yego nanjye ndagushimira wenda kwatumye ninyuka. Sinakwishije telefone. Kandi koko. Buretse vuga ko ntacyo nakoze. Ariko ibyo byose ntakintu byatanze. Nta kibazo abandi bana ntago banyira babateretera kubona naragutereteye. Bakanwe kubuvujije. Ngo nyine uvuze ko nakoze nyine nakora. Bakanwe. Gasubiremo twumve. Ntago jojo yantutse kubgawe. Ntago nanze gushaka umugabo kugira ngo ukure niyo urambabaje. Ako mama nawe urakasa mutwe. Ukunda amaji cyane. Oya, ujye unywa amazi menshi rwose niyo azakuvura. Nuko mukobwa mwiza. Umva natwe nyine umunsi turawutegereje. Jyeweho noneho ntabwo ngihumeka. Yo urakoze mama. Ngaho reka nkureke ariko rero nyuma yo gufata irembo uzagerageza usimbuka unsure ndagukumbuye pe. Yego mama mukobwa mwiza. Okay. Bye. Ndagukunda. Yo, Imana ikomeze kundindire mu kazana wanjye. Ibihe byiza. Bakungu turabana b'Imana uko tuzamera ni kurerekanwa. Ariki cyo tuzi neza kuso nanjye ndi umukundwa koko mana we cumi na kabiri hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iryo Imana yamusezeranye iryo Imana yasezeranyije abayikunda Karame. Yo. Hano nguye ku murongo urampumurije pe nuko nihebye. Reba hano Yakobo. Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12 ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranyije abayikunda. Amen. Wabona njye Imana ihumurije. Ako reka nkubwize ukuri. Ubu njye nafashe umwanzuro wo gukizwa nkamaramaza nkihana nkareka ibyaha kuko nasanze hari n'imigisha abantu twibuza Iriwe mwiriwe turi hano ye mute
Nibyiza. Wicaye hanze kuri uru ruzuba. Nanikirije icyunganywe n'imvura. Yego. Guhindagura udusimba twanjye ngo ndebe ari uko byibuze. Ejo nahura. Ego kumva nkubwiye nushake nishake igwe kuko n'undi ni mu bikeneye. Nge turumva turabibazane twe twahuye umva papa ahita ndembye ati iruka nkavu. Kwamba niyo rumushyire. Ibyo se n'ibishyimbo nzaniye? Rero ryari rwari nawe? Rwari ngira ngo. Ntuze kuki yarindiriye kukugora. Kwambwiye niwe ngo ngeri rwari ntiyabaye ngeri rwari. Yabyizanira nyine. Yambwiye ngo agiye mu nama hariya ku kagari. Ariko nyine umva ati iruka nkujye kureba mama niyo rumushyire sha Tereza wanjye inshuti yanjye. Mute? Eh nyine si nashaka kuvuga mu izina ahubwo nagiye kuvuga ku Tereza byo niko nitwa. Ya magambo yawe urayagaruye. Mute uramba rero ntugaje ushaka icyo gitumaje nawe dushwana koko. Ndese cucu. Cyagenze bitu cyaje bitu. Ako nagice kirimo nge muri iminsi maze iminsi nifisomera bibiliya narebye nsanga kugumya kwiheba n'ubundi nta kintu biri butange cyambere sinakwitera inda ako nyine nago mvuze kudatera inda icya kabiri nago nyine wenda mfite ubushobozi bwo kuba natwita icya gatatu nta n'icyizere ngifite ko wenda nzanabyara ubwo rero nahisemo kwiyegereza Imana ngiye gukizwa gahita ubimfashamo ngiye gukizwa nsaba imbabazi buri muntu wese twaba twaragiranye ikibazo niyeze oya ngomba kwitegura mere nka wa mugeni uhora witeguye ko buri segonda yanataha mba umwana mwiza mba umuntu muzima nitonde nitwararike wabona wenda Imana izabimera mu mugisha none se ako njye amaze iminsi soma bibiri tuzanyigisha nanjye ngerageze Sihiza si ikinyarwanda do ni nyongo myinshi wasoma ushaka kumenyera kuyisoma wa mwanya nari imparaye nta muri ya smart tv yaduhaye ubu nawe ni iharaje narayiretse sinzi nahire none ubu ngubu neguye bibiliya ndumva gukizwa ari byiza ndi mu gakiza aho gusinzi message ibyo bintu bawo biterwa n'ibibazo turimo bikaba atari uko nyine ukeneye kwegera Imana bya nyabyo bikaba ari bino bihe turimo oyagaye wende bibazo turimo byansomikiye mu kwegera Imana no gusenga cyane ariko nibyarundi bavuga ngo mu bubi n'imuno mu byiza nyine dushimira Imana kubera ko nubwo wenda mbabaye ariko nabashije gusobanukirwa ko ngomba kuba umuntu mwiza ko gukizwa ari ngombwa ko nyine nubwo nta cyaha agihambaye nkora ariko ngo nta cyaha ariko nta cyaha mfite mba numva daho nyine nta muntu dufitanye keretse niba ari bya bindi umuntu nyine abifata nk'ibisanzwe ariko nyine tugomba no gukizwa tugomba gukizwa kuri kwa Imana nyine sirenda ukubwira ukuntu yambwiye nyine yishimiye tugenda ndebere nyine umushyire wirukanka amaguru mva kibuno mu maguru ariko gere ko ari n'umuntu mwiza kuva kera pe buriya nibigora jyamo cyakora niwe muntu wenyine abiraho mu izina usuko n'abandi bana baba bashihura buriya nta buriya n'ikibiriti yasanze nagitije umuntu ariko iyo bigeze kuri wowe aravuga ati sha n'iyi nzu ngewe rwose nayimuha akaza akayiberamo nawe nyine urabyumva sha muri inshuti pe reka mute nanjye buriya ntabwo ndi umuntu mubi cyakora wenda umuntu yanyiyenjejeho hari igihe nyine ntomboka nkavuga nabi ariko ubundi nta mutima mubi ngira kubera ko ngewe kera nyine iwacu batarapfa muzehe nyine ajya yambwira ngo isuka isuka hanze nyine umuntu agomba kubana n'abantu bose amahoro yego urushaho kubura mu nzu ukambara imyenda imeshe ugakoropa ugakora iki ariko wabana nabi n'abaturanyi nyine ntibigaragare neza rero kandi nanone umuntu yaciye umugani yaravuga ngo banga mwabo niyo mpamvu rero nitwara ikavuga ngo abaturanyi ngomba kubitwaraho neza kereka wowe nyine wari wazanye amakaro k'agatotsi naho ubundi ndagerageza nanjye narikosoye umuntu wanjye nashyizeho supaguru iyo bigeze kuri wowe noneho njye ubona umuntu wakuvuga narwana ngaho bose ntawa umva ntawa nyine erega kubera ko buriya ntewa ntuje naho buriya papa wawe wowe wari umwana ntabyo uzi nyine nubwo bacuti nta kindi kindi kibyihishe inyuma rya yose ntewe ntabwo ubizi wowe rwose nafashe umwanzuro ubu ngubu ntakubeshya ngiye kumva nzasaba imbabazi mpereye kukiza buri muntu wese twagiranye ikibazo cyangwa twigeze no gutongana tukanavugana na nawe nkubwira kuri wa muhungu wa ruguru hano cya kigo ryiza ngo ni yoyo
None se se myanzuro wafashe? Eka kirya se kirya se hari ikintu kibinjye. Rero nta cyaha gito kibaho. Se niyo hari ikintu ngiye mfa hari ikintu kibinjye amubwira. Ahubwo ariko ntabwo nzajya gusaba bazi cyane nigeze kukibwira nabi. Cyakigore nacyo cyumva nabi cyaramamagaye nzi ngo ibintu bizima. Uri no gutuma mvuga nabi mfite bibi. Ntabwo ari ngiye ahubwo nibyo ndimo kugufasha. Mana umbabarire nyabaje ko nakijijwe. Akoze rero akubeye. Je suis un peu plus de temps. Nizeye kuzabimfashamo. Uyu imbaraga z'Imana nizo zigomba kubidushoboza ko nange ndacyari hasi. Ariko nitwiyemeza tukavuga ngo Imana ituyobore izatuyobora. Kandi ngenda byizeye. Kaburika dushimye Imana dusenge. Turagushimye Imana yacu kukomeje kuturinda. Nubwo dufite ibibazo n'ibigeragezo byinshi bitwugarije ariko byibuza turi bazima. Tugushimiye neza n'urukundo byawe. Gusa turacyafite icyizere ko watugirira neza. Ntutabare rimwe tuzitwe mama ndetse na papa. Yose ngutota amagambo menshi kuko usanzwe utugirira neza. Nizeye ko byose uzabidukorera mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Cheri nawe senga. Nawe senga. Bihagije. Wowe senga nyine Imana itwumve twese. Senga shiri. Bingora Imana yabyumvise. Gusa wasenze. Ku izina. Imana data umwana na Roho Mutagatifu. Amen. Oya se kandi nawe. Mureka mfate umunwa wanjye. Katabimbwira se. Umva. Muta magambo yawe ntajya ashira. Oya ngiye nugaraga ariko ibyo byo ndikukubwira nukuri. Nuno tega nkubwire. Burera nawe yajya yogirwa kuvuga Teresa akavuga ngo umva ngo shango ngo kugenda ngo uje kundebera ngo mariho. Oya ngo nako ngo Teresa da nkavuga atari kumaranye papa. Je vais vous dire que vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu de Je suis un peu plus de temps.
Eh, kandi hano warambwiye no buke. Meze neza. Tugiye numva shatwa turi kumwe buri munsi bisegonda buri munota. Kemba numva nyine. Nuko nyine nawe ushoboza umunafite. Urumva uhita umufasha wanje. Nuko nje byuko nk'ubuntu ruhande rwanje, kanje kuryama nk'ubuntu ruhande rwanje. Byabana ngoma no mu kazi tugashinga aka boutique, kujya dukorana muri boutique. Ahantu hose ndi kumwe nawe. Je ne sais pas. Idasanzwe nago nsanzwe nanjye ngo iyo udasanzwe uri kumwe n'umuntu udasanzwe ugomba kubwira ibintu bidasanzwe ugakora ibintu bidasanzwe ukaba udasanzwe mukaba badasanzwe ibintu byose nibisanzwe rega no kuba turi gukundana nago bisanzwe kubera ko urabatinze kusubiza hariyo bitwaye cyangwa umbwa siko nagusubije wamfashe Je ngo gwifashe umukobwa ngo muri kuganira ngo ngo ibintu biri kumubwira ngo abyumva neza Je ne sais pas si tu es là. Petit à petit, tu as dit que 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 tu as dit Isi waka fatire mbo, haya ndiyo daba njeni vizu. Kwa hindi mtsi ndiyo, ulimu unwa humandazi, unwa ninja kumu. Ungu unjaka na mkweleka mfuku, mungu na mfuku, mtu mkweleka wachinu. Uzisi, chujironza wa mali. Ndewe kunu kwini, abzifatamu na akubo nye maso kumaso. Uzawari siguti, uzawaja nye nani? Kwa hindi kwa ndirugumbu kabose. Kujia nye na wavye, kujia nye na kumbango mba kwa ndi. Kwa sina kubu harikanda rwa njini ushukuri fatire mbo. Wapi. Nuvishinga imigenzo y'abarabacinga ngo umwana w'umuhungu ngagagumi wabo ngo kumufutira irembo and then after nyuma kabiri bazaje kugira akazaza ryari se umuhungu waza ryari irembo nyine baraje gufutira irembo akintu iyo myango yose iba nyine umuhungu atahakandagiye ya ariko byumve nyine nyuma yaho ninge na kwino no naje gufutira irembo kubona ko yanyisubira izindiro kwibyo mu kazana naje nchakunyana n'iyo myango kubyo nyago nyimba mbizi wa mugabo we wowe na kwino mundi kubona na ryari rwagataho after ufatirembo bamaze kurifata muzatamura ni mugoroba se cyangwa amaze kurifata simbizi bwa bukiye bwa bashize imisinga ariko tuzabonana njewe icyuzi nuko akurikije igikorwa cyo gufatirembo waye kibunzi cyo kwagiye kugira cyo gufatirembo nyuma yaho no kubonana n'umugunzi wanje none ndibengazanye hakana naje gufatirembo gute eh kongira ndayana ni ubu nanze ko tonde se nakawe nagati Nasubuna kubona kara kabaruwa. Ukagafunga gutse se? Fungura. Akusubuna guzi gufungura kabaruwa uzamura hano do. Sokano karasekije.
Mukunzi wanjye ndagukunda. Kuva waza mu buzima bwanjye narishimye. Warakoze. Ne warakoze kuza mu buzima bwanjye. Uri uw'agaciro kuri njye. Kugira biranshimisha. Nanjye kukugira biranshimisha. Gira kuvuga undeba. Nanjye kukugira biranshimisha. Kugira biranshimisha. Wambereye inshuti nziza. Imbwa. Iki? Hano imbwa. Umba hafi. Hey. Umba hafi. Nanjye nzakora byose ngo wishime. Ano. Kunawe rero ubwo naguze gusoma. Nugira ikibazo. Nugira ikibazo nzabamari. Kubgawe. Aketsi biremo. Nugira ikibazo nzabamari kubgawe. Ngo mwiteho. Nzababarana nawe. Nzishima nawe. Winerisone. Mbwira akantu. Mba numva gukunda bibaye nyine. Ubundi mba numva njye nawe twaba igisobanuro cy'urukundo. Amahirwe ugira muri buno buzima. Mabona uzatoragura n'indege. Wigendera gutya tubonewe nk'ahantu hari indege itoragura. Bisa. Cyangwa ukore nk'ahantu mu gihe kutuvaniwe nk'ibinote ahantu gutya. Si mubeshye byose ni hano. Ala twang. Wajye ukora sisteme nk'izawe. Ko mbona zarya. Ugakora sisteme zanjye. Izawe nyine. Gisuzuma yo mu Wallahi mbwe yiganye ihene kuri nyamurugira bizira. Ihene ni ndereri nka ni ishatse uwo mugani ishatse kushyira kuri ndetse. Ni wowe nka se ni ngiye we. Abantu kuvuga ngo inge nduhindura vuna. Nuzishinga umuntu ngo nkwambara pocket ngo nawe uyambare. Nuzishinga kuvu umuntu yivugira slenge zivu nawe uzishinga ugira. Ujye ubona meranye kuri kimereye. Ngaure reba ugiye imbere y'anti wawe ukajya kumubwira ibintu by'amasleng. Umva bro. Kibwe. Kamubwira ngo wakina. Kibaza ngo ni ndubise ikintu wakintu. Nawe akahita gusubiramo gukira. Ni ngo judo catholique. Nizo yahita nyikubitira gusa. Uramukira abana njyaga baha bene wanyu. Ni inkonje. Ukuri kubyibazaho. Nanjye ni kumubaza nyine wowe na Mero wawe kuno mubanye mana. Nanjye Mero. Ariko nakubonye na Mero ntabwo ari kubonye na Vie wawe. Mero wanjye ndashaka kuzamucumisha umunsi umwe nkamubona. Bibaza ko nabari biswingi atacumi. Mero wanjye wari furi atacumi nshaka kuzabucumira. Zari mukubitira mu cyayi cyangwa ubugari. Aracuma. Nje nziyongoza mu byanjye nshaka gusonga. Bagire ngo ni plug bitume kubitira amakantu n'undi mpite mbona mbere. Vie no kwinjira ahita Vie guma aho ngaho. Ahita mushekingira ndagaswe bacyamere kiri gushika. Aya amuta bintu by'ibizu byinshi. Wallahi amere ari gushekinga bendo bo mu makaza. Sibwa ahubwo umucomesha akaza agasoma umukozi. Ne mbarumva. Banuba nyine twaba runa kwa kundi umuntu afatira urugero ku kintu. Nge mba numva rero urukundo rwanjye nawe rwa urugero rw'abandi bantu. Yego. Rero nitwe tuzatuma nyine tubigeraho. Nawe ubwo nyine urukundo rwacu niba dushaka ko ruba urugero rw'izindi nkondo bizasaba ko twitwararika twitwara neza tukaba abana beza nyine. Sibyo? Rero nyine niyo njyewe nyine ntabwo nifuza kuzagwanikira numva nyine twakundana mpaka ubuziraherezo. Rero njye nyine ndagusezeranya ko nzagukunda iteka niyo haba iki navuze undeba mfite isoni.
Ntisoni. Zukunkunda. Zamagambo yindi yonte. Wa ndebye. Nyine ndagukunda. Ndeba, umbyiru ndeba. Ngareka njye mbikubwira. Ndagukunda kandi cyane. Nawe da. Nyine ikindi nashaka kukubwira. Nyine nchaka nyine ko nyine twiteze imbere. Nyine nge nawe tukaya tukinyine ko. Akaze ko ndi kukureba nkaita numva mu mapanero biri kuzana ibibazo. Nongeye ku ntacyo uziko nkurebye bikahita bigorana. Yego koma. Niba nyine cyangwa tuzina dukorana akazi. Tukaya tugura imyaka. Ukoze iki? Ipantaro. Niyo. Ngaho mbwira. Wari kuvuga? Nyine tukaya dukorana tukiteza imbere. Tuzabigeraho kubera Imana. Tutahe rero. Nta kibazo. Nesuko dahaguruka ngo tugende. Ese nta kuntu wagenda mwaza nyuma? Uyu nesuko cy'umusiga guhaguruka tugende. Nesuko ugenda gutyo. Ese niyo wagenda neza? Ese wagenze neza? Byagoranye ibiki se? Niyo!